Umva se, muve mu biti man, muze hano. Bimeze bite se? Asereba ahantu man, ukuntu ari heza. Uzi ko nari narabuze ahantu ho gusohokanira umwana? Turebe nimba byaryoha. Icyana. Man, Ntabwo urasohoka no Fifi, ntabwo. Reba nyicaye aho ariko. Yahuye na Dimitiri. Njye reka nkubwize man, winsere. Umwana mwa. Ngiye kubishyira mu buryo. Ahantu ni heza, biri seri. Nta minsi ibiri Wenda yashira. urugero ndi Fifi. Ariko se Wenda mwicara gutya, umwana naza ugomba kuzamwiteza. Byaba ari ibintu byatangiye. Yego, nanjye ujya ungira inama. None se chérie? Mwese tereta hano hantu biri nyine man. Ahubwo man, muvuze ko by'abana, ndibuka mission mwe nabahaye imeze bite? Mission na mission naguhaye mupe imeze bite? Rero ukava bwiye ejo bundi ngewe uke nijugunyeyo, ngereyo guke nyine, ngezeyo nyine mu masaa, urebye ni nka saa 1 z'ijoro se cyangwa z'igitondo? Nyine zari, kuko nyine naragiye njya ku rugi gutya nyine, buriya nanjye meze nk'ininja reka. Mbwira sawa, hari igihe waba ufite amakuru mazima. Njya ku rugi gutya nyine, njya ku rugi hariya, urabona kwa Mose nyine. Reka tuvuge tunicaye mwana. Ujya kwa Mose? Hariya nyine ku rugi, urabona ku rugi rw'igipangu nyine nawe, ubwo nyine nawe urabona ko hatitaruye kure. Nuko. Ako nuko atari wowe. Tuza rata we, nyibwirira. Reka nkwihera. Shaka amakuru yango nuko ukundana na Fifi, niyo mpamvu Nuko utega amatwi. Ubundi birangiye nategereza, ndumva ariko gusa afite akazi shaho. Arakakubwira ukagira ibitotsi. Ukagenda. Oh, uzi ko ndimo ndumva ari njyewe nawe yicaye ahangaha. Nyine nagize njya ku rugi nyine, ndumviriza nyine nkuko nabikubwiye, afite akazi keza keza ewana. Noneho Wumve. tuzanye nagize njya kumva numva ikijwi kituteye cy'akasore ariko ngo yiruka. Ubwo yari se ariko. Ahubwo uwo nguwo wabuze ako kajwi wasanga ari nka musaza we buri. Wenda agatima gasubiye mu nda, narindi ubwo ngo baba barimo baratereta. Mbese mu byo watase nta n'izina ry'iwazo. Tuza se nkubwira se, wowe kushaka kundogoya mwana we, tuzabona amakuru ntayazanye. Uzi ko ndaguha igitoki cy'imineke cyose, nta n'umwe navanye. Nyine nicyo kumva ryajwi nyine rya nakubwira nyine ryahise n'amabati. Ryamuhamagaraga. Ngo wito umukobwa nawe ngiye kumva numva aritabye, ariko nyine ariko ako kajwi ke. Ubwo yavuze ngo kara, oya, uvuze nabi we. Cyajya reka njyewe mfite ijwi ryiza nk'iry'ingurube. Cyakora cyo mana, ukuntu nababonye ni abakire ewa, bamwe bamenetse. Abakire se, abakire? Ni abakire bya hatari. Yewe reka nkubwire man, uzigeragereze, njyewe ntabwo nasirase reka man. Hano uzajya uri umusore ariko. Nawe arase man ubu. Murimo murabona ndimo se basi, ku buryo najya ku mukire? Ukurura agasore. Mumbwire man. Ufite ako gakoni. Nzacamo man. Agakweto kawe nako. Mfite inkweto ifite déchiré man, nzayokana. Mbese si bavuga ngo ni ubusitari? Ubusitari bw'iki gihe man busigaye buri ewa. Nyine ubwo nareba ubwo igitoki tutazirwa umbaza n'umuneke n'inywesho yakunaniye. Ubwo ngo Ahubwo reka tumanike turebe niba wenda twabona. Wamburiraho n'agaseri kamwe mwana. Tuza, reka turebe niba twabonamo n'ibindi biti naho iby'imineke. Ishyamba ndi kubona ari ryo. Ariko Bampemukiye. Hasi igiti si kinini man. Rose kimwe ubundi kirakumara icy'umugabo. Urwagwa nakujyaniye cyagiye mu kayani, ubwo uzi amabara twahuye nayo, baradufashe duca mu nzira zinyuranyijwe, bari bagiye no kutwambura, usibye ko tugukunda tukitanga n'ubuzima bwacu. Ariko ubundi akazi muba mugomba gukora akazi. None na saa izi ngizi pe, wadukurijeho nta n'ifaranga na rimwe. Hasi kazu, abandi bose narabishyuye, ahubwo wowe wabagaye muri ino minsi. Wa mugabo we, aha ni kazi uburyarya bwawe uranze urabunyeretse. Cyane gusa ubu byajya buye. Reka nkubwire, sibyo? Ntiwakoranye na ba nshuti na ba mupenzi bose, ayabo narayabahaye, sibyo? Noneho narabagutumye ngo bakubwire ko amafaranga uzaza ukayafata hehe mu rugo. Aya mafaranga arahise, amafaranga None ari hehe? Noneho igihe cyageze niyiziye. Amafaranga Gira arahari. vuba Sibyo? vuba. Amafaranga ntahari. Yego, injira we. Mwiriwe mwese. Muraho neza? Bite shana, amakuru se? Muzite musore wanjye. Ako si cyusa buriya yaba ariyo. Cyusa? Eh. Kaba katembereye, wabona katembereye imbere aho. Sura- Ushakira iki?